ni ukubaho ubuzima burebure bwo kwiga kandi ukumva ko nyine ibyo uzi bidahagije nyine, ahubwo yes, mu bintu byose ukora ukumva ko ukwiye kwiga ukamenya ibintu bishyashya, ukiyungura ubumenyi bushyashya. Kwiga ntibijya bishira kandi kubaza nta kosa ririmo. So rero ibi bintu atubwiye ni ibintu bitanu bikomeye by'ingenzi bikubakira ejo hazaza hawe hakazabigushimira, ukabyubaka neza umunsi ku wundi, ukagerageza kugenda ubishyira mu bikorwa buri kimwe ku kindi, ukacyitaho, ukacyubaka nacyo kikakubaka.